thought would be fired in the land of the dinosaurs. Niki cyatumye dinezoro zishira kuri no si dutuye? Nukubera iki ubushyuhe bukomeje kwiyongera kuri iyi si. Abakiri batusanga batakaza umwanya munini ku byuma by'ikoranabuhanga. Ni izihe ngaruka z'igihe kirekire zishe inyuma y'ibi? Muri iyi si yacu hari ibyo tubona tukabifata nk'ibitabaho kandi bibaho, tukabifata nk'ibidashoboka kandi bishoboka. Ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara. Telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation. Ikiremwa muntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi. Dukikijwe n'amayobera, hari ibyo tubona bishashagirana kandi bipfunyitsemo amabi. Turigiza y'amarido tuzenguruka isi n'isanzure tumenye ukuri kuri byose. Menya niba ni ikiganiro kibumbatiye ubumenyi ku bintu binyuranye, ubuzima, amajyambere, ibidukikije, umutekano n'ibindi, kuri Radio Sarusi. Iyo uvuze Sodoma na Gomora, abantu benshi bahita bumva irimbukira, ahantu habi, abanyabyaha, inkozi z'ibibi n'ibindi nk'ibyo. Ubundi se ibi ngibi byatangiye gute? Aha Sodoma na Gomora ni ahantu na n'uyu munsi hagifatwa nk'isoko y'ikibi. Ese ubundi ibi ngibi byaje bite? Ninde wazanye aya mazina ya Sodoma na Gomora? Ese ubundi kuki byanditse amateka? Ese ubundi ibi byabayeho koko? Ni byanditswe muri Bibiliya gusa wenda hagamijwe intego runaka. Ubundi se ibice bya Sodoma na Gomora biracyariho? Niba se bikibaho nahagana? Mu kiganiro Menya n'ibiki uyu munsi tugiye kurebera hamwe intandaro y'irimbuka rya Sodoma na Gomora ndetse turebe imva n'imvano ya byose. Ibyo siyasi bivugaho na Bibiliya ndetse n'inyandiko zitandukanye zagiye zandikwa n'abahanga batandukanye. Mboneyeho mbahaye ikaze mwese. Ikiganiro Menya n'ibi mugikurikira buri wa mbere saa 3 zuzuye za mu gitondo na buri wa kane saa 3 z'umugoroba ku 97 n'ibice 0 n'101.9 FM. Yagiye kubana mu kiganiro cy'uyu munsi. Nitwa Ajabo Marashibye Kusenge. Mbahaye ikaze. Nta muntu umwe uzwi avuze ngo uyu niwe wise Sodomo cyangwa Gomora, ahubwo Bibiliya niyo yagiye ikoresha izi nyito n'iyi migi maze bikura mu nyandiko nyinshi za kera. Ibi dushobora kubisanga mu nyandiko nyinshi zitandukanye. Iyo urebye mu itangiriro igice cya 10 umurongo wa 19 bivuga yuko abanyakanani babayeho kuva i Sidoni kugeza i Sodoma, i Gomora, i Dima n'i Seboyimu. Ibi byumvikanisha ko aya mazina yarazwi nk'imigi y'abantu nyabo mu mateka atari inkuru z'imigani gusa. Sodomo na Gomora aya mazina yavuye hehe? Ubundi aya mazina aboneka bwa mbere muri Bibiliya, cyane cyane mu itangiriro ku gice cya 13 umurongo waho wa 10 kugeza ku 13 ndetse na 19 umurongo waho wa mbere kugeza ku 29. Bivuga ko nk'iyi migi ya kera yo mu karere k'imisozi ya Sidomu ibizwi nka Valley of Sidim hafi y'inyanja y'umunyu DDC. Izina Sodomu rikomoka mu Giheburayo aho risobanura igihombo, gusenyuka cyangwa kurimbuka. Abahanga mu ndimi bavuga ko rishobora gukomoka ku nshinga y'Igiheburayo CDM rifitanye isano no kurimbuka cyangwa gusiba burundu. Izina Gomora rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayo aho risobanura uburimbuzi cyangwa gushanguka. Aha bishobora gusobanura ibintu byuzuye umwanda, bityo amazina yombi ashobora gusobanura ibintu bifitanye isano n'ibihano, kwangirika cyangwa n'igihombo bihura n'inkuru y'irimbuka ry'iyo migi. Aya mazina ntabwo yagiye atangwa nk'uko izina ritangwa n'umubyeyi ku mwana, ahubwo ni amazina yagiye akoreshwa mu nyandiko za kera, cyane cyane mu migenzo ya Kiyahudi. Nta muntu n'umwe uzwi wavuga ngo uyu niwe wise Sodoma, ahubwo Bibiliya niyo yagiye iyakoresha maze byemerwa mu nyandiko za kera. Mu itangiriro igice cyaho cya 10 umurongo wa 19 abanyakanani babayeho kuva i Sidoni kugeza i Sodomu, i Gomora, i Dima n'i Seboyimu. Byumvikanisha ko aya mazina yarazwi nk'imigi yabayeho atari inkuru z'imigani gusa. Hari bamwe mu bashakashatsi bavuga ko Sodomo na Gomora bishobora no kuba bifite inkomoko mu ndimi
z'abanyakanani ibizwi nka kananite mu ndimi z'amahanga, bitewe n'uko aya mazina yagaragaye imbere y'uko abayahudi bayandika mu nyandiko zabo. Amazina yabaye Sodomu na Gomora biza kugera mu kilatini no mu ndimi z'amahanga nk'igifaransa, icyongereza n'izindi. Sodomu yashyizwe imbere mu buhemu n'ingeso mbi zigaragara muri Bibiliya. Ibi tubisanga mu Itangiriro igice cyaho cya 10 umurongo waho wa 4 kugeza ku murongo waho wa 5. Aha hagira hati: batararyama abagabo bo muri uwo mudugudu Sodomu bagota iyo nzu. Abato n'abakuru bose bavuye ahantu hose bahamagara Loti baramubaza bati: abagabo binjiye wowe muri ijoro barihe? Basohore turyamane nabo. Ibi bituma Sodomu ufatwa nk'umujyi w'amabi, aho Gomora isobanura nk'umujyi uturiye Sodomu, iyituriye bikaba bihuje imico. Imana yaje kohereza abamarayika babiri kuri Loti, mwishywa wa Aburahamu wari utuye Sodomu. Abo baramwakira. Abo bamarayika bashutswe n'abagabo bo muri uwo mujyi bashaka kubasambanya ku ngufu. Bikaba ari kimwe mu bimenyetso by'ubugome n'ubugambanyi bwari bwarabaye akarande kuri iyo mijyi. Imana yafashe icyemezo cyo kuharimbura bitewe n'Isodomu na Gomora nk'igihano cy'ububi bw'abari bahatuye, ariko ibanza gukiza Loti n'umuryango we. Iyi nkuru ishimangira ko ibicumuro nk'ubusambanyi bukabije no kwiyandarika byari byaregororeye imitima y'abaturage b'iyo mijyi. Itangiriro igice cya 19 umurongo wa 24 kugeza ku murongo wa 25 havuga ko Uwiteka yagushije umuriro w'amazuku kuri Sodomu na Gomora biturutse mu ijuru, maze Uwiteka agusha kuri Sodomu ni Gomora. Amazuku n'umuriro bivuye mu ijuru, bivuye ku Uwiteka mu ijuru, atsemba imidugudu yose n'ikibaya n'abayituyemo bose n'ibyameze ku butaka. Ibi bisobanura ko haje umuriro mwinshi wasenye buri kimwe cyose cyari kiri ku butaka. Ibyaha bya Sodomu na Gomora byasobanuwe no mu bindi bitabo bya Bibiliya, nko muri Isirayeli igice cya 16 umurongo waho 49 kugeza ku murongo waho 50, igaragaza ko icyaha cyabo cyari ubwibone, kurya neza no kudaha abakene n'abatindi agaciro. Ibyo byose byerekana ko irimbuka ryabo cyari gihano ku myitwarire mibi yahabaye itandukanye n'iby'Imana ishaka. Abashakashatsi n'abahanga mu by'ubutaka, amateka n'ikoranabuhanga, ibizwi nka archaeology na geology, bagiye batanga ishusho itandukanye ariko ishobora guhuzwa n'ibivugwa muri Bibiliya. Abeshi bemera ko Sodomu na Gomora byari biri hafi y'inyanja y'umunyu Dead Sea mu majyepfo ya Isirayeli y'ubu. Icyo gice kizwiho kuba kigizwe n'ubutaka bufite uburozi bwinshi, bigizwe n'ubunyabitabire butandukanye n'ubutaka bwiganjemo sulfure na gaze zitwika. Hari amashusho ya satelite n'ubushakashatsi mu by'ubutaka byagiye hanze, aho abahanga nka Dr. Stephen Cairns bagiye babona ibimenyetso ko umujyi wa Tel al-Hammam mu majyaruguru ya Dead Sea ushobora kuba ari Sodomu, aho uwo mujyi ugeze kugira ubukungu buhambaye ariko waje kwangirika mu buryo butandukanye cyane. Mu mwaka 2021 ubushakashatsi bwakozwe n'itsinda ry'abahanga bayobowe na Dr. Allen West bwasohoye inyandiko ivuga ko umujyi wa Tel al-Hammam warimbuwe n'iturika ridasanzwe rishobora kuba ryarakomotse ku bibuye bikunda guhanuka biturutse mu isanzure, ibizwi nka meteor burst, ryabaye nk'iryabereye i Tongast mu Burusiya mu 1908. Ubutaka bwokejwe n'ubushyuhe budasanzwe ku buryo na n'ubu ubutaka bwaho bugaragaza ibimenyetso by'ivu, aho bigaragara mu birometero byinshi. Kuri ubwo butaka hagaragaye ibice bya shock quartz n'ibinyabutabire bya platinum na iridium bisanzwe biboneka mu bimenyetso by'iturika mu isanzure, harimo n'amabuye ya sulfure n'umunyu akaba yaraturutse mu nyanja y'umunyu. Ikindi, ubutaka bwaho bugaragaza ko ibice byagiye byibasirwa n'imitingito idasanzwe. Abahanga bakaba bagaragaza ko imitingito nayo ubwayo ishobora gutanga ibimenyetso by'amashanyarazi n'ibishashi byahora n'ibikomoka kuri peteroli, gaze na sulfure bigaragara muri ibyo bice, bikaba byatera inkongi idasanzwe cyane nabyo ubwabyo byakwaka. Ibi byose bituma bamwe mu bahanga bemera ko irimbuka ry'iyo mijyi
ryatewe n'iturika ry'ikintu ryaturutse mu kirere, nk'uko Bibiliya ivuga ko umuriro n'amazuku bituruka mu ijuru. Nubwo imijyi yose yarimbuwe icyarimwe, hari itandukaniro rigaragaza Sodomu niyo izwi cyane mu byaha by'ubusambanyi bikabije, ndetse n'ijambo Sodomi ryakuwemo mu ndimi z'amahanga. Gomora bivuga ko yifatanyaga na Sodomu, ariko ntiyavuzwe cyane mu buryo yarimbuwe nk'iya mbere. Ishobora gusobanura nuko Sodomu yari umujyi mukuru w'ingeso mbi, mu gihe Gomora yari nk'umujyi uyegereye wahuye n'ingaruka zaho. Sodomu na Gomora bikomeje gukoreshwa nk'ikigereranyo cy'akarengane nk'ubusambanyi bw'abahuje ibitsina n'imyitwarire itesha Imana agaciro. Ni urugero rw'uko Imana ishobora guhana abantu bahitamo inzira yo gusuzugura icyiza. Bivuga ko aha Sodomu na Gomora byari haracyari ubutaka butabasha kwera. Inyanja y'umunyu kugeza na n'ubu iracyafite ibisigazwa by'amazi. Ese koko amateka y'Abayahudi n'aya Gikristu yabakomoka ku nkuru ya Sodomu na Gomora? Amateka menshi y'ibihugu nko mu gihe cyashize yagiye ahana ibikorwa bijyanye no gusambana mu buryo buhabanye n'umuco, ibyo bikitirirwa Sodomy Laws. Nubwo ibi bisigaye bitakivugwaho rumwe, inkomoko y'iyo nyito ni Sodomu, imyitwarire mibi ifite ingaruka. Sodomu na Gomora bitwigisha ko umuco uhemuka ushobora kwangiza sosiyete burundu. Imana irihorera ariko irihangana. Inkuru yerekana ko Imana yatanze amahirwe yo kwihangana. Aburahamu yarayasabye, ariko igihe kikagera bikaba ngombwa ko ubutabera butangwa. Ubumenyi bwa siyansi bushobora gusobanura ibivugwa. Nubwo Bibiliya ivuga ibintu mu buryo bw'iyerekwa no kubona ibyo abandi batabona, cyangwa se guhishurirwa nk'uko bamwe bakunda kubyita, siyansi nayo igenda igaragaza ibimenyetso bifitanye isano mu guhuza neza ibya Sodomu na Gomora. Mu guhuza neza ibya Sodomu na Gomora, reka tubihuze n'ibya Tungasti mu Burusiya mu 1908, kuko ari mu bintu bihambaye byabaye ku isi bidasanzwe kandi bigifite ubusobanuro bukomeye mu bumenyi bwa siyansi. Reka dusobanure mu buryo burambuye uko byagenze. Hari ku tariki ya 30 Kamena 1908 ku isaha y'isaa moya n'iminota 17 za mu gitondo. Aho byabereye ni mu gace ka Tungasti gaherereye mu gace k'uburasirazuba bwa Siberiya hafi y'umugezi wa Pod Kamenaya Tungusk mu Burusiya. Haturutse ibintu bikomeye cyane mu kirere, byari nk'umuriro mwinshi uturutse hejuru y'ubutaka. Habaye iturika ry'ikintu cyaturutse mu kirere rikagera ku butaka. Abashakashatsi bemeza ko icyabiteye ari igice cy'ibuye cyari giturutse mu isanzure, ibizwi nka meteorite, kinjira mu kirere cy'isi umuvuduko mwinshi cyane urenga ibirometero 27,000 ku isaha, kigaturika bitewe n'uko cyahuye n'umwuka wo mu kirere cy'isi atmosphere, bituma habaho ubushyuhe bwinshi bitewe n'iturika ridasanzwe. Bigenda bite kugira ngo habeho iryo turika ridasanzwe? Abashakashatsi bavuga ko iyo ibuye rinini cyane riturutse mu isanzure rigeze mu kirere cy'isi ku muvuduko mwinshi, rihura n'umwuka utuma rishyuha cyane, ntabwo ribasha kubika ubushyuhe bukabije, bityo bigatuma habaho iturika ridasanzwe, bigatera inkongi idasanzwe ku butaka. Nubwo rero ridateye ubutaka by'ako kanya, iturika ryabereye mu birometero hagati ya 5 n'ibirometero 10 hejuru y'ubutaka. Rikoresha ingufu zibarirwa muri megatoni 14, ubushobozi bwo guturika ubushobozi bungana n'ibiro miliyoni 15 by'intwaro za nucleaire. Iri turika rimeze nk'ibitewe n'ibisasu bya atomic bomb 100 byarashwe Hiroshima. Mu cyumweru cyakurikiyeho, abantu bo hirya no hino i Burayi babonye ijoro rihindutse nk'amanywa kubera umukungugu wagiye mu kirere nyuma y'iryo turika. Igice kinini cy'ishyamba cya Siberiya cyarangiritse, ibiti birenga miliyoni 80 byarahiye, agace ka kilometero kare 2,000 aha hakaba hanangana n'ubuso bwa Kigali inshuro enye harasenyutse burundu. Abaturage bari hafi yaho mu birometero 60 bumvise urusaku rukomeye n'inkubi y'umuyaga yasenye amazu, ibyuma nabyo bigahinduka umuyaga, amatungo arapfa n'abantu batari bake barakomereka.
gusa ariko ntihapfuye benshi kuko ahabaye iryo turika hari ishyamba ridatuwe. Hagiye mu kirere umukungugu mwinshi wa carbone na gaze binyuranye bituma ubushyuhe bwiyongera. Ibi byahinduye uburyo isi yatekerezaga ku byo isanzure, aho byatumye hashyirwaho gahunda yo gukurikirana ibibuye byaturuka mu isanzure Neos kugira ngo hirindwe impanuka nk'iyo. Niryo turika rikomeye cyane ryabayeho ku isi mu kinyejana cya 20 ritaturutse ku muntu. Aha turahasanga ishusho rusange y'ikigereranyo ndetse n'ihuriro riri hagati ya Sodomu na Gomora. Hari ubushakashatsi bwemeza ko byaraturikanywe nk'iturika nk'irya Tunguska riturika mu isanzure bigatuma haduka umuriro mwinshi nk'uko Bibiliya ibivuga. Ibi bituma hari umubano hagati y'ubuhamya dusanga muri Bibiliya n'ubumenyi bwa siyansi. Ibyabaye Tunguska byerekana ko ibiza kamere biturutse mu isanzure bishobora gutera ingaruka zikomeye ku isi nubwo byaba byaratewe n'abantu. Ubumenyi bugezweho budufasha gusobanukirwa uburyo nk'ubwo bw'ibiza ndetse bugahuza n'amateka no mu byanditswe byera nka Bibiliya, bikatwereka ko ibyavuzwe bishobora kuba bifite ibisobanuro bihuriweho n'ubushakashatsi. Bamwe mu bashakashatsi bakoze kuri ibi harimo Comet Research Group yayobowe na Dr. Allen West, Dr. Ted Bunch n'abandi. Aha bagaragaje ko Tal al-Hammam mu gihugu cya Jordan ishobora kuba ari Sodoma, bivuga ko yarimbuwe n'iturika rikomeye mu kirere risa nk'iryabaye i Tunguska mu Burusiya. Dr. Stephen Karens wakoreye ubushakashatsi muri College of Archaeology hamwe na Philip Silvia wakoreye ubushakashatsi Arizona University bakoresheje ibyavuye mu bushakashatsi bwakorewe muri Tal al-Hammam kuva mu 2005. Basohora inyandiko ivuga ko aka gace gaherereye mu burasirazuba bwa DDC kibasiwe n'iturika ridasanzwe ryahabereye. Itsinda ry'abashakashatsi rya Comet Research Group ryayoboye inyigo yanditswe mu 2021 mu kinyamakuru Scientific Report bavuze ko Tal al-Hammam hashegeshwa n'iturika ridasanzwe rishobora kuba ryarakomotse ku iturika ridasanzwe ritewe n'ikintu cyaturutse mu isanzure gifite ubukana bungana nk'ubwabereye i Tunguska mu Burusiya. Havugwa ko habonetse shock quartz, multiglass, platinum na iridium, bikaba bimwe mu bintu bikunze kugaragara ku bintu byaturutse mu kirere. Naho abashakashatsi nka Stephen Karens na Philippe Silvia bafashe icyemezo ko Tal al-Hammam ko ari kandidatire ikomeye ku izina rya Sodoma, bashingiye ku bihamya bihagaragara bidakunze kuhagaragaraho ibiti, ibimenyetso ku butaka ndetse n'amabuye yihariye ahagaragara asa na satelite. Bavuga ko aka gace katakaje umwimerere wako mu gice kingana n'imyaka 600. Inyigo y'ubutaka igaragaza ko shocked quartz, sulfurous high salinity bigatuma ubutaka bwaho ari agasi. Ubushakashatsi bwa Brant G. Wood, umuhanga mu mateka ya Bibiliya n'ibisigaratongo, biblical archaeologist, we avuga ko Bob Edif Duran ni Meleila ari Gomora. Hashingiwe ku bisigazwa byasanzwe aho hantu, aho hagaragaye nk'imva rusange bikekwa ko imaze imyaka myinshi idakoreshwa, ndetse n'amabuye atondetse neza bigaragaza ko higeze guturwa mu gihe cya kera, udasize n'amateka ahagaragara n'ibihuzwa n'igihe cya kera. Umushakashatsi Alexis Maron mu 1920 nawe yavuze ko yakoranye na Godfrey Zumefren ashyiraho izina ry'agace ka Tirret al-Gasir, ariko ntibemeza byimazeyo ko ari Sodoma. Undi mwanditsi witwa Israel Frankenstein wakora ubushakashatsi muri Tel Aviv University agaragaza ko nta gihamya yo kubaho kw'iyo migi, agaragaza ko nta gihamya yahabaho y'iyo migi mu nyandiko z'igihe cya kera. Gusa ariko nanone mu rundi ruhande mu nyandiko za Comet Research Group na Karens bari batangaje ko Tal al-Hammam ishobora kuba ari Sodoma, ariko inyandiko imwe
yavuye muri scientific report yakuweho mu 2025 kubera amakosa yayigaragayeho. Twakomeje kuvuga Tel Al Hammam, reka turebe icyo Tel Al Hammam ari cyo. Iri ni itongo ryahoze mu mujyi wa Jordania cyangwa se Jordan, aha hakaba haherereye hafi y'inyanja y'umunyu Dead Sea mu gace kazwi nka Western Jordan Valley. Aha hakaba hakomeje kuba ikimenyetso gikomeye mu bushakashatsi bw'umujyi wa Sodoma na Gomora kubera ibisigazwa byahabonetse bishobora kuba bifitanye isano n'irimbuka ridasanzwe ryerekeye aho ngaho. Tel ni ijambo ry'igisimeti risobanura umusozi wubatsweho ibice by'imijyi ya kera, aho umujyi wa kera wubakwaga ku butaka hanyuma hakubakwa undi hejuru yawo. Ibi bituma habaho umusozi muto w'amabuye n'imyanda myinshi ishaje. Hammam bivuga ahantu hari amazi ashyushye cyangwa ubwogero mu rurimi rw'icyarabu. Rikomoka mu Giswahili nacyo gikomoka mu rurimi rw'icyarabu mu Kiyahudi. Mu Kiyahudi ni nk'ijambo Hammamim, bivuze ko Tel Al Hammam bisobanurwa nk'umusozi wa Hammam cyangwa umusozi wa kera uri hafi y'amazi ashyushye. Iherereye mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'inyanja y'umunyu, wari umujyi munini cyane mu gihe cya Bronze Age hagana mu 3000 n'igihumbi 700 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Dore impamvu nyamukuru bivuga ko bahisemo kuhita Sodoma. Abashakashatsi nka Dr. Stephen Currents babyemeza nk'ikibanza gishoboka cya Sodomu kubera ubunini bwayo bukomeye kurusha indi mijyi ya kera muri icyo gihe, uko yahindutse vuba cyane mu gihe cya Bronze Age ndetse ikamara imyaka irenga 600 idatuweho. Hari naho hari abantu bafite umunyu mwinshi kimwe n'ibivugwa kuri Sodoma na Gomora. Ibi wabisoma mu itangiriro igice cya 14 umurongo waho wa 3. Nubwo Currents n'itsinda rye batanga ibisobanuro bikomeye ko Tel Al Hammam ari Sodomu, abashakashatsi bose babyemera. Uko niko kandi n'abashakashatsi bo mu rwego rwa Bibiliya nka Frank Lestin bavuga ko nta gihamya cy'iyo mijyi bivuga ko bitajyanye neza n'ibyanditswe muri Bibiliya mu bijyanye n'aho Sodomu yari, cyane cyane babishingiye ku ntera igaragara ku ruhande rwa Beteli. Ibi tubisanga mu itangiriro gice cya 13 umurongo wa 10 kugeza ku murongo wa 12, aho hagira hati Lote arambura amaso abona ikibaya cyo ku ruzi Yorodani yose yuko kinese hose. Uwiteka atararambura Sodomu n'i Gomora, icyo kibaya cyari kimeze nka yangobyi y'Uwiteka nk'igihugu cya Egiputa. Nuko Loti yihitiramo ikibaya cyose cyo hirya ya Yorodani ajya iburasirazuba, baratandukana. Aburahamu atura mu gihugu cya Kanani, Loti atura mu midugudu yo muri cya kibaya, yimura ihema rye agera i Sodoma. Hari kandi impaka zivuga ku byemezo by'ubushakashatsi bwaho, harimo nuko imwe mu nyandiko yasohotse muri Scientific Report 2021 yakuweho mu 2025 kubera amakosa yigaragajwemo n'abasesenguzi. Tel Al Hammam yiswe Sodomu n'abahanga bamwe kubera ibintu byahabonetse bisa n'ibyavuzwe muri Bibiliya. Gusa hari impaka kuri iryo zina n'isano y'ako gace n'umujyi wa Sodomu nk'uko twakomeje kugenda tubigarukaho. Buried Secrets of Bible with Albert Lin, Sodom and Gomorrah ni documentary yakozwe na Nation Geographic isesengura inkuru yo muri Bibiliya ivuga ku byarimbuye imijyi ya Sodoma na Gomora. Mu magambo make, iki cyegeranyo kigaragaza ubushakashatsi bwimbitse bukoresheje ikoranabuhanga rihanitse ririmo drone, GPS, satellite n'ubushakashatsi bw'abahanga mu bisigaratongo byerekana ko ahitwa Tel Al Hammam mu kibaya cya Yorodaniya hashobora kuba ariho Sodoma. Igereranya ko hashobora kuba harabaye irimbuka rikomeye bitewe n'iturika ridasanzwe cyangwa ikiza gikomeye nk'umutingito cyangwa inkongi, cyangwa hagaragara gaze, sulfure, ibikomoka kuri satellite nka Kur n'ibindi binyabutabire byose bikaba bishobora gufatwa nk'inkongi y'umuriro byoroshye byo ubwabyo. Iki cyegeranyo kigaragaza guhuza ubuhamya bwa Bibiliya n'ibimenyetso bya siyansi kugira ngo hamenyekane niba inkuru ya Sodoma na Gomora yaba ishingiye ku byabayeho koko.
dusoreze ahanga iki kiganiro menya nibi cy'uyu munsi cyagarutse ku nkuru ya Sodomu na Gomora dusanga mu byahumetswe aho ndavuga Bibiliya. Iki kiganiro menya nibi mu gikurikira buri wa mbere saa 3 za nimugoroba na buri wa kane saa 3 za mu gitondo ku 97.0 n'101.9 FM. Gitwari kumwe nitwa Ajabo Marashibye Gusenge, tuzasubira ubutaha. Imboni TV, imboni ya rubanda.